Nibiramuka byongeye, ayo mafaranga uzajya uyishyurira. Kandi njye ntabwo, none se njye muranyishyura kabiri njyewe? Ngiye kongera kugusubirishamo. Ntabwo ushaka kwishyura amafaranga cyangwa ushaka kwishyura? Nayabahaye, ariko umugo wanga ko ariyo ndi butegereje nitahira. Ntabwo ushaka kwishyura amafaranga? Nayabahaye, ariko muragira ngo njye wapfa zamuzana n'ibyo. Ntabwo. Mujyane igendere. Ntamunyikira. Ariko ntabwo ushaka kwishyura amafaranga, ntabwo ushaka kwishyura amafaranga. Nta wangarura wa mukobwa. Haguruka. Wangarure. Haguruka ngo cyane. Wangarure. Haguruka ngo cyane tujye. Wangarure birasi bibaga mite bimenagura njye. Ibeshye. Mite bimenagura. Ibeshye. Ibeshye. Urashaka ko banyishyura kabiri? Wampaye amafaranga. Ishyura amafaranga. Ntabwo ushaka kwishyura Wampaye amafaranga. Ishyura amafaranga. 8,200. Ahubwo wangaruye binakura. Ibeshye ngo amafaranga ushaka kwishyura, ntabwo ushaka kwishyura amafaranga. Ushaka no kurwana hano? Norongeze zose zahita zinashira noneho ngo amafaranga agiye mu Burya wateraga amande nini utarayishyura. Nta kijyana, ntabwo kirasusa bwanyuze mwe. Munshakire igiti mbere. Aya mafaranga urayatanga. Ngiye kubwira. Ngiye kukubita hahandi. Ngiye kukubita hahandi. Uri bwishyure. Kandi njye nakubwiye kandi Wambonyemo imbere. Eh? Wambonyemo Ngiye imbere. kukubita hahandi izi Biriya nzoga biyoga ziragushira. byawe byose njyewe nabimenagura, noneho n'amafaranga Nkuremo umupira, nkuremo Uko nindamuka wawe. nkuyemo umupira. Umupira niwo. Umenye ko upfuye. Niyo nkoni isa bahondera agaswera. Mwazaniye igiti ariko. Munzanire igiti, munshakire igiti Wowe, cyangwa rakerete. Wampaye byeri mu murwagwa. Ngiye kukubita, ntabwo njya no kuririmba. Nabishyuye. Ibintu byose wakoze. Akayira kajya kurwina. Mo, zanira igiti. Kaza. Kaze nirige boss, kaze nishake. Zana rwa rakerete tujya dukoresha. Icyuma cya Zana rwa rakerete tujya dukoresha. Waratsinze. Cyangwa reka nze mwizanire. Sinzago. Reka nze mwizanire. Byose yabishyuye amafaranga. Genda gukubita zahita zigushiramo. Zahita zigushiramo. Yabishyuye. Uri turimo. Oya, ntabwo sinakwishyuye se, wagiye ugiye kungarura aho uragenda wihererayo, ubwo se uravuga ngo Ntabwo wanyishyuye boss. Ntabwo uranyishyura. Fagitire yangahe yo kwishyura? Fagitire 8,200. None se wanyishyuye he? Kandi ntabwo usibye iyi ngiyi uzanye itara. Yaranyishyuye. Ntabwo uranyishyura. Usibye iyi Urampaye ngiyi 8,200. wazanye ntarapfundura ntacyo cyane, noneho ibi ngibi bisubizo ngo ibi ngibi ntabikwishyuye, urabura kugura amafaranga 1,800, naguhaye inoti 10,000 nawe urabibuze. Ntayo wigize unyishyura, ntabwo uranyishyura. Ntayo wampaye. Hariya si wambwiye ngo witwa ntabwo ari wishyuye na fagitire ukayica ukayijyana ukavuga ngo turangizanyije, none ubonye ntangiye gusinzira, wowe utangiye guhita uvuga twabamenya seriveri, ubu uravuze ngo urashaka mpereza. Uranyishyura. Uranyishyura ahubwo ni. Genda uzane shobuja. Ntayo wari wishyura. Bazashoboje. Ntayo wari wishyura. Genda bazashoboje uvuze. 8,200. Ugomba kunyishyura ukayanyishyura. Iyi ntabwo uri buyipfundure utanyishyuye. Urabanza unyishyure. Wowe ngawe genda ubaze shobuja ko ntakwishyura, genda ubaze bosi wawe ko ntakwishyura, reba sanga ntabwo yarara ahangaha se, ntabwo yarahagaze hariya ari guseriva, ari gutanga kugarura abakiriya se. Genda umuhamagara, va iki ngiki ntakwishyura, ngaho kijyane noneho ugere ubwo ko uvuge. Ntabwo wayishyuye, akamagare bosi. Genda umuzane, genda. Bosi, bosi. Genda Iki? umuzane. Aha nta muntu wanze Abantu kwishyura. ibisambo muba muri ibisambo. Ibi ni Kuko ibikiba. niba arashobora ari igisambo na Niko mu ibi ni ibiki byagenze gute? Bose. Ntabwo arishyura. Bose icara hano. Byagenze Uyu munsi uyu muntu yanze kwishyura. Uyu mukobwa, uyu mukobwa. Mva nkubwire. Si uri umukiriya? Nyine ndi umukire. Si waje twakubashye? Ntabwo bizi. Ceceka, ngende Ntabwo mbimubaze. nyine ubizi ko ndi umukire. We humura, ushobora gusanga ikosa atari iryawe. Uretse ngiye mbanze mbimubaze. Kwanza reka mbanze nanicara muhoza, ubundi byagenze gute? Hari ibyo twavuganye uzi by'amasezerano. Ni ukuvuga ngo uyu mukiri twavuganye ko umukiriya niba ariza gukonsora ibintu bingana gutya akagera aho asinda, twavuganye ko niba utamwishyuje mbere ibibazo biba byose ubyirengere. Bose ratuma. Byagenze gute? Ukuntu byagenze, ntabwo yigeze anyishyura. Njye nahoze mbona abakiriya bari kwitotomba, mbona ugaragara ari urusaku. Ndanamwishyura. Eh? Ahubwo bakoresha abaseriveri wowe b'ibisambo kuko Wamwishyuye se? Namwishyuye. Wamwishyuye gute, mu ntoki cyangwa? Inote ebyiri z'5,000 nakonso 8,200. Utari kuvuga. Agomba kunyishyura. Ari kumbeshyera ngo namuhaye fagitire, nayimuhaye Ariko yashyize. ntabwo bahemba, ntabwo bahemba. Fagitire yayiguhaye? Ntabwo nyine fagitire yayemeye ko yayimaye, namwishyura, aranabica, yabica. Ibi ni ibikira. Yavuze ko twarangizanye nese. Ni ukuvuga ngo agufitiye amafaranga angahe? 8,200. Urashaka ya kabiri se? Urashaka ayandi mafaranga? Nayo ntabwo ari uramugende, mujye kuzana umuyobozi, mujye nakwishyura amafaranga. Ahubwo n'1,800 cyane bagomba kungana, urakima cyane. Nayamaye. Ntaho, reka nkubwire, reka nkubwire. Umva nkubwire ukuntu biri kugenda. Nidusanga amafaranga ubwo muri bisango. Umva nkubwire, umva ubayire nkubwire, nidusanga ayo mafaranga genda kubwira kandi ubyumve, wigeze ubona ngutezaho impaka? Nidusanga ayo mafaranga utayamuhaye, hari ahantu uri kujyana. Ahubwo urayishyura nabi. Ahubwo wowe banza uhamagare RIB zimuturane. Ntabwo rubasha Wowe banza kuba rubasha kumva amafaranga wamuhaye kuri telefone ari wayamuhaye mu ntoki. Ibyo wihimbye. Siko. Amafaranga yarayamishe cash, inote ebyiri 5,000. Yewe, nzi ko aya mafaranga uri buyatange, ikigaragara ntayo wamuhaye. Nagenda uhamagare none. Ngenda bahamagaye, ngenda ndagutwara. Nimba ari nawe noneho unanabisenya byose. Ngenda ndagutwara. Akeyamye. Mama yangu sina baba. Nakwiyamye amafaranga. Ni ukuvuga ngo Aho akenshi mutanga. Reka nkubwire, harya witwa ngo ninde? Wansori, Wansori. Wansori. Umva Wansori, nkubwire Wansori. Murabizi, nabibabwiye mwese. Ubu ngiye no kugira sérieux. Ntacyo, genda ubigire sérieux. Ikintu ugiye gukora, Genda ubigire sérieux, urabura amazi. Ariko ibintu nibiramuka byongeye, ayo mafaranga uzajya uyishyurira. Kandi njye ntabwo none se njye muranyishyura kabiri njyewe. Ngiye kongera kugusubirishamo, ntabwo ushaka kwishyura amafaranga cyangwa ushaka kwishyura? Nayabahaye, ariko umugabo wagarura.